Nyuma yuko mu Rwanda hagaragaye icyorezo cya coronavirus, leta y'u Rwanda yafashe ingamba zitandukanye zirimo gusaba abikorera ndetse n'abakozi ba leta bose gufunga ibyo bakora mu gihe nibura cy'ibyumweru bibiri gusa, hagasigara abatanga serivisi z'ingendo harimo amavuriro, guhaha n'ibindi. Gusa kuri ubu bamwe mu baturage bahahira mu isoko rya Mugonero riherereye mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi bavuga ko bahangayikishwe no kuba iri soko rimaze igihe ridakora kubera iki cyorezo. Aba bavuga ko iri soko ryakoreshwaga cyane n'abagenzi, bishobora kuba ariyo mpamvu ryafunze. Iri soko ryo kubera rifunze, inzara y'urumva irahari. Noneho natwe twajyaga dukorera mu za Kigali, twataha wenda waba ufite nk'amafaranga ukaba wagura n'imboga hano. None urabona nta muntu uri kugenda, naba niyo mpamvu baba bagize n'amafaranga ntayo turi kubona. Nicyo kibazo, nta n'ikindi. Hano hajyaga hahera n'abantu baturutse iyi ngiyi bagenda bari mu modoka bakaza bakagura nk'iryo soko ry'imineke na voka n'izo mboga, nabo urabona ko mu muhanda batari kugenda. Aba baturage bagaragaza ko kubera isoko rifunze bari kugorwa no kubona aho bahahira, ndetse bamwe mu bahakoreraga imirimo itandukanye bakavuga ko nabo kuri ubu imibereho yahagaze kubera ko isoko naryo ryafunze. Ingaruka z'iri soko nyine ntabwo zirabura kubera ko ubona nkatwe twanyongeraga ahangaha ku Mugonero tugera mu isoko, ariko ubu ntabwo tukibona imizigo, ntitukibona abagenzi dutwara, ndetse ingaruka ni nyinshi cyane, kandi no guhaha ubu byabaye ikibazo cyane. Ingaruka ni nyinshi kubera ko imboga ntabwo tuzibona kandi twazihahiraga ahangaha, imbuto buri kimwe cyose twagihahiraga ahangaha, ingaruka ntabwo zihabura. Ubu ari mu isoko rifunze, natwe benshi byatugizeho ingaruka, kuko natwe twakoreraga hano umukiraza guha tukabona amafaranga tukabona akazi. Ingaruka ziri kutugeraho kuko inzara iri kutwica, kuko ntabwo turi kubona aho duhanga. Igiye kumara nk'icyumweru n'igice. Ingaruka zo ni ndende, kuko wenda nubwo bamwe nta mafaranga dufite ariko harimo n'abayafite, urabona aje guhaha ntabwo yahabasanga. Ingaruka zo ni ndende kuko niba bacuruje buriya nabo baba bungutse, kandi n'abana babo bakabona icyo barya, ariko urabona ko bafunze. Urumva ingaruka zo zirahari. Ibyo twifuza ni byinshi, ni ukuvuga ngo leta yakagombye gushyiramo ubukangurambaga bakareba ukuntu bigenda, tugatubona ibyo kurya bitatuvuna. Turifuza ko rwose mwatushyiraho ubukangurambaga nyine mukareba ukuntu mwadufasha rwose. Ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Kayitesi Alice yadutangarije ko nta bakora ubucuruzi na bumwe bw'ibiribwa bigeze babuza gukorwa, avuga ko atazi impamvu abangaba bafunze gusa bigiye gukurikiranwa. Ntabwo ari byo kuko nta soko na rimwe rifunze, n'abakora ubucuruzi nk'ubwabo b'imushimba barahari aho kurangurira, n'ubundi bararangura, ntabwo kurangura ibicuruzwa by'ibiryo bibujijwe. Ubu mbo isoko rya Gashyushya ryaremye unahageze warisanga, niho henshi baranguriraga, nta soko na rimwe ryo muri Kamonyi na rimwe rifunze. Rero ahubwo ubwo sinzi ikibazo kindi baba bagaragaza kirimo, kuko ntawabujijwe kurangura, n'amasoko arahari kandi uranabibona nawe uhagenze wahasanga. Ahubwo mu by'ukuri bakwiriye kugaragaza ikibazo bafite icyo ari cyo, ariko nta soko rifunze, ntawabujijwe kurangura. Icyo dusaba ni uko abantu bakwiriye guhaha kare bagataha bakajya mu ngo zabo, ariko nta na hamwe hafunze, naho wagenda hose mu karere wasanga amasoko akora. Uyu muyobozi kandi yavuze ko bagiye gukorana n'ubuyobozi bw'umurenge bakareba ikibazo aba bacuruzi bafite, bityo baganaga iri soko bagakomeza kubona serivisi barishakaho. Jean François Regis Ndayisenga, BTN mu karere ka Kamonyi. Bamwe mu baturage basanzwe bakora umurimo wo kwikorera imizigo bazwi nk'abakarani bo ku giti cy'inyoni ho mu murenge wa Kigali, aho bavuga kubera kumenyera gukora imirimo y'ingufu imibiri yabo itamenyereye ubuzima bwo kuryama, ahubwo ubuzima bugenda neza iyo bakora nk'uko babivuga. Uko bwifashe twebwe bamara kubitubwira twarayakiriye turaryama, ariko njyewe cyane kumenyera cyane nkoresha ingufu, ingingo zose ziye ndavuga ngende mpfe kurambura amaguru mu kanya ndongera ngende nsubire mu buriri ryame nta kundi. Mpamvu mumenyereye kubera ko ahantu hose ndubikunge umunsi wanjye kubera ko ndi umukarani, njyewe nakora ingufu ibintu biremereye umubiri nyine nkabira ibyuya ahantu hose nkakoresha imbaraga. None kubera kuryama cyane njyewe ndumva ahantu hose umunsi ku ntera nijoro ndagenda nkaryama, narambirwa nkajya hanze nkareba ukuntu n'abandi bameze nyine
nananirwa nkongera nkaryama nuko bimeze nakunda bo bo akabwije kwako ntazi ntaki nta kindi ntakundi era mu rugo abana ba kandi umwana ni ngo ntaki hari anga tukaza tukumugira ngo bakure abana twakagumye ayora reba kagucuka tureka nge muhanda mbe ntendera bonye hari ni mabona iyo note y'ijana kabo haye mbiri akikomoka mu kikomoka zose bazi ariko kuko nshoboza umuntu abavuga atende ubwo ngubwo nimeze nta yindi natwe tuba dufite impungenge kuko dushobora kwandura yewe niyo dusubiye mu miryango kubera abaje duhura tuba impungenge kuko dushobora kwa ariko impamvu ni ubuzima ibigo bitera twese ni uko nta kintu turi kubona duha abana nyine kubera byahagaze byo gukora ku mpamvu y'indwara nyine yaje mu gihugu ubwo natwe ngo ari uko ngo batatirira mu maso n'iki byose ngenda kubera ko nta kintu turi kubona cyane ntabwo byoroshye muri make bakomeza bavuga ko icyifuzo cyabo basaba ko Nyagasani yakiza iki cyorezo bityo ubuzima bugakomeza bakabasha gukomeza gushaka ibitunga imiryango yabo nka mbere kuko kuri ubu bakomerewe kereka Imana itubabareye ino ndwara igakira ubona byarangira amahoro nako bitagasubira mu buzima busanzwe nk'abanyarwanda bose natwe ntago natwe twishimiye natwe kuba twarenga ku mategeko natwe ngo tugerabwere cyane icyifuzo ni uko bagira icyo bakoraho mu buzima busanzwe cyangwa se abafite icyo ibashije kuba yagena bakaba yagira ikigenera abanyarwanda arizo mfungura abana bakaba bari tukaba tugumye mu rugo tukareba uko bizagenda mu minsi njyewe njyayo nagezeyo banyaka nimero y'irangamuntu banyamirongamuntu yumva abana amazina yabo n'igihe bavukiye bantu gutegereza kuri nkunga n'ibyo zatuma natubwira nimba kubura ntiyari yakaze icyifuzo ni uko umuntu yakifuza ko iyo ndwara byose bino biba wenda yakira yabonerwa n'uwo muti n'abantu ntibagumye kwandura bikaba byiza ko twahita mu kazi bisanzwe ni mu gihe abaturage bakomeje gushishikarizwa kuguma mu ngo zabo mu buryo bwo gukomeza kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus aho imirenge imwe n'imwe hatangiye gutangwa ingoboka mu baturage y'ibyo kurya n'ibindi bikoresho nkenerwa Jean-Vincent Migabo, BTN TV, mu murenge wa Kigali.